Utubari nibwo twafunguye twahuye n'inshuti twari tumaze igihe gura blockstar mu kugerageza kugabanya ibyishimo n'ibiturenga kuba ndahanga birumvikana nuko narenze ku mabwiriza nk'abahanzi twagakwiye gukora ibyiza kugira ngo abandi baturebereho ndaza gutanga ubutumwa mu ndirimbo nshyashya kandi nibi ndabivugamo bari abantu bafashwe nyine barimo gukora ibirori byo mu rugo kandi bitemewe ntabwo bari bamenyesha inzego z'ibanze nk'uko bisabwa ntabwo bari bipimishe COVID-19 nk'uko bisabwa bivuze rero yuko abantu nibadahinduka bakareka kudohoka kuri aka kageni bashobora kuba bakwiteza ibibazo Khalfan amazina nkoresha mu muziki Khalfan Govinda amazina ababyeyi banyise bimeze imana birumvikana nsanzwe muri stade ya IPLS twarenze ku mabwiriza numva ari ikindi iki yes Khalfan bagufatiye hehe wari kumwe nande wari urimo gukora iki urumva Utubari nibwo twafunguye twahuye n'inshuti twari tumaze igihe gura blockstar turangije kwa kundi twari dufite amamodoka twari dufite amamodoka agera mu munani tubanza kudepoza abantu bamwe ariko amatayime aradufata badufashe saa tanu tugiye gutaha ariko zari saa tanu zuzuye n'iminota nk'icumi cyangwa makumyabiri nuko rero byatugenda kera babafatiye hehe ni i Remera Kabeza ariyo naho badufatiye ku muhanda mu rugo rw'umuntu mu kabari nk'uko nari natangiye mbivuga twari abashuti turi kugenda tudepoza bamwe na bamwe ariko tubanza kwinjira mu dusuhuza ubumwe twari turi kumwe then after ni gutya byagenze ntago ari ibirori nanjye ntago nabaye yuko ibirori bitemewe kuba aha uri kwishyura kuba uri sinzi iki utubwire nese amakuru y'amakuru uri hano natekereza yuko burya ikosa riberaho kuri kosora kuba ndaha ngaha birumvikana nuko narenze ku mabwiriza kandi ikindi ni ukugerageza kugabanya ibyishimo n'ibiturenga urareba wenda ubu ngubu utubari twafunguye n'iki ushobora kuba wanywa icupa ukibagirwa inshingano sometime tumwe mu rugo hari amakuru avuga ko yari isabukuru yawe y'amavuko ntago ari isabukuru yanjye ntago ari isabukuru yanjye mwafashwe muri abantu bangahe ni abangaba twageraga nko muri 22 ariko mwanafashwe no masaha ya kafuri aho abantu bagomba kuba bari mu rugo nk'uko natangiye mbivuga hari harenzeho iminota 10 cyangwa 20 nk'umuraperi ukomeye hano mu Rwanda uzwi kuba wafatiwe muri ikosa waraye kuri stade kuva amasaha ya nijoro saa tanu kugeza aka kanya uri hano kuri stade ni iriya somo wakuyeho nk'abahanzi twagakwiye gukora ibyiza kugira ngo abandi baturebereho ariko nanone nawe waba uri kumbeba ntago wancira urubanza mvuge nabi kubera ko nta mugabo udakoze kandi umugabo ngaseka imbohe si byo ndatekereza yuko niba nakoze ikosa ibaze kuva lockdown yatangira kugeza ubu nibwo bwa mbere ufashwe
ni nabwo bwa mbere nari ngenze kumabwiriza ariko kara kano kanje abutse pe niye nama batangarire cyakora ikintu kimwe na nashimira abagenzi banjye uko twaje hano nyine twese badupimye basanze twese turi negative nta muntu n'umwe wari urwaye ariko nanone ntago byaduha motivation yo kwica amabwiriza kandi ha buri gihe gitoya ingamba turazikurikiza neza ariko tugerageze dukomeze natwe twifate kandi ushyiramo imbaraga ndakeka yuko vuba biragenda neza ibi byose bizashira hari ingoma se wasora ku bijyanye n'ibi ngibi bagufatiyemo nari maze igihe nanacecetse ariko ndaza gutanga ubutumwa mu ndirimbo nshyashya kandi n'ibi ndabivugamo ok message cyane cyane uri butange izaba imeze gute n'icyo uri buvugeho ubutumwa nzashyiramo mu bijyanye no kurwanya korona ariko ntabwo nzabivuga nk'uko ari indirimbo ndayitirira nzabiririmbamo kubera ko hari ukuntu abafana banjye banzi ariko nzabishyiramo kandi koko bizagenda neza twirinde korona twirinde n'ibiyobyabwenge tunagerageze nyine tube abagabo ubutumwa ku bandi bahanzi bose bari hano hanze batarara kuri stade kandi bayibayemo uyu munsi urababwira iki nababereye urugero natekereza rero yuko ntabwo wakwifuza kumera nk'uko ubu umeze ntabwo wakwifuza kurara kuri stade kandi ufite uburiri ntiwanakwifuza yuko ni byinshi cyane nabo barabizi kandi babibonye yesu watwibwira nitwa Umulisa Vanessa Vanessa turakubona uyu munsi uri hano kuri stade impamvu uri hano ni nuko nafatiwe ndimwe na bagenzi banjye amasaha arenzeho gatoya twari turi muri aniveriseri y'umushiki wacu mwafashwe amasaha ya saa ngapi mwafatiwe hehe twafashwe saa sita twafatiwe Kabeza saa sita z'ijoro aniveriseri yari y'umushiki wacu witwa Khalfan aniveriseri ya Khalfan ok so mwafatiwe mu nzu mwafatiwe ku muhanda mwafatiwe hehe gafatiwe mu nzu kafe imaze kurengaho gatoya abantu bangahe ntabwo umubare mwibuka neza ntabwo njye nabwo nari nyihagera so umubare w'abantu ntabwo mbibuka naba nkubeshya twabaye tukinjira polisi zitaziza zidukurikira so ikosa ryawe ni irihe ikosa ryanjye ni ukubera ko narengeje amasaha ya kafe ni make nari gutaha mbere ya kafe ariko sinyibutse kureba ko isaha amasaha aramfata mbigwamo gucunga ikosa hari ikosa ryo kuba muri mu nzu abantu barenze umubare wemewe iryo ngiryo naryongera ngo ni ikosa ntabwo ari ubizi ariyo ni ikosa nibyo ariko bamwe bari mu nzu abandi bikaba turi hanze niyo mpamvu nyabwe n'umubare ntabwo muzi kuba waraye kuri stade uyu munsi niriho isomo wakuyeho ntabwo ari ibintu byiza ni bibi nabibonye ni isomo ry'uko nyine ngomba gukurikiza amategeko nk'uko leta ibidutegeka mesaje yawe ku bandi mesaje yanjye natanga ku bandi bantu bari hanze abajene cyangwa se umuntu wese ujya mu birori bitewe nyine n'uko tugomba n'undi kubijyamo ni ukubijyamo nyine turi maso umuntu akamenya amasaha ukamenya urugero nyine ukamenya ukuntu utagomba gukora amakosa kugira ngo utaza kugongana n'ibi byose nyine bitari byiza mu by'ukuri ok ninde wagutumiye kuri aniveriseri ya Khalfan Khalfan niwe wagutumiye cyangwa ni inshuti ya Khalfan niwe wagutumiye muri basi oya ni inshuti iwe magara niyo nziranye nayo girlfriend wa Khalfan oya atari girlfriend wa Khalfan hano mu nzu so ninde wagutumiye umuntu wanumiye ni inshuti wiwe w'umuhungu sinzi niba ari bwemere ko muvuga ntabwo ari ngombwa ko mbivuga yego yagutumiye uba wagiye muri basi nagiyeho nko gucaho gatoya gusa ngo utange akado nita ndi butahe ibyo nakubwiye polisi zitaziza nazo buriya bigaragara ko Khalfan ari we waguteye ikibazo habe na mba kuko Khalfan nta n'ubwo nanzi harimo kugaragara abantu barenga ku mabwiriza bisa naho ibyemezo biherutse gusohoka bivuga serivisi zakomorewe
bivuga ubuntu uburyo abantu bagomba kwirinda COVID-19 abantu babitwayemo kugira ngo babyumve ukundi barenge no kumabwiriza cyangwa se bisa naho byabahaye ubutumwa bwo kuduhoka ntabwo ari byo bari abantu bafashwe nyine barimo gukora ibirori byo mu rugo kandi bitemewe ntabwo bari bamenyesha inzego z'ibanze nk'uko bisabwa ntabwo bari bipimishe COVID-19 nk'uko bisabwa ariko noneho banabikoraga na nyuma ya kafi cyangwa se amasaha y'ingendo yemewe nk'uko mubivuze ibyo birumvikana rero yuko mu by'ukuri abantu barimo kugenda barenga ku mabwiriza mu ikubitiro ndetse nta n'iminsi myinshi yari yanashira asohotse bivuze rero yuko abantu nibadahinduka bakareka kuduhoka kuri aka kageni bashobora kuba bakwiteza ibibazo afande ibibazo abantu barimo bakomeza nyine kugaragaza nk'uko utubwiye ko bitaramara igihe amabwiriza asohotse yo gufungura utubari ariko bikaba bitangiye kugaragara ko nyine barimo kurenga ku mabwiriza ni ibihe bibazo bashobora guhura nabyo by'ingenzi mwababwira icya mbere ni uko bari buhure n'ibihano polisi irabafata ntabwo izabyihanganira turakora n'izindi nzego ku buryo tubigenzura icya kabiri bakuramo ibyago byo kwandura COVID-19 icya gatatu kireba igihugu cyose nuko byadusubiza inyuma hakaba hafatwa ibindi byemezo bikarishye kubera ko abantu banduye nkari kiyongera cyangwa se n'impfu zikomoka kuri icyorezo zikiyongera ibyo rero numva nta muturarwanda ukwiye kubishyikira hasohotse abantu baragenda bavuga ibintu bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga ku buryo ubona barimo kubikerensa amabwiriza mashya n'ibijyanye ndetse n'utubari imikorere yatwo RDB yasohoye amabwiriza avuga uburyo utubari tuzakomarwa cyangwa tuzafungura ariko urabona ko abantu nyine basa naho babikinisha icya mbere ni uko bakwiye kumva yuko akabari gafungurwa ari uko byemejwe n'urwego rubifitiye ububasha kahawe icyangombwa cyo gufungura kamaze kugenzurwa ko kujuje ibyangombwa icya kabiri ni uko amasaha y'ibikorwa nanone byo kugafungura arazwi bakwiye kwiyubahiriza icya gatatu ni abantu banywera muri utu tubari banyweramo inzoga bagomba kumva inshingano zabo zo kudateza umutekano muke mu muhanda kuko polisi imaze iminsi ifata abantu benshi mu by'ukuri barenga ku mategeko bagatwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha ndetse ubu bageze naho babishyiramo urwenya batanga ku mbuga nkoranyambaga babikora urwenya bagatanga gahunda ngo yo gufungura utubari bakageza naho bavuga ko hari igihe polisi biri bihageze bagasimbuka ndagira ngo nibutse abadukurikiye yuko hari igihe abantu bigeze gusimbuka urupangu rw'ihoteli imwe baravunika twarabimenye nyuma y'abantu twafatiye muri hoteli nanone bari bikingiranye badashaka ko polisi bageraho ari amasaha rero iyo bavuga yo kuvuga ngo ni icupa rya mbere ni irya kabiri ni irya gatatu ni irya nyuma ndetse bakagera naho bari buze kubazanya ngo niba bagezeho amahoro biriya bintu ntabwo ari byo hari amabwiriza nakurikizwe hari gahunda ziriho nizikurikizwe nyamuneka nibareke kurenga ku mabwiriza nyamuneka nibareke gukora amakosa nyamuneka nibareke kuko bakora n'ibyaha afana uko buri wabutumwa buri guca ku mbuga nkoranyambaga bugaragara burasa n'ubuteye inkeke kuko ubona ari abantu bamwe barimo bakangurira abandi kwitabira utubari ndetse ugasanga bakomeza kubagira nk'inama cyangwa se babereka uburyo bwo kuza gukwepa polisi ese nka polisi ni izihe ngamba zihari zo kuza guhashya abo bantu ingamba zirahari ingamba zirareba icya mbere zirareba abanyarwanda reka duhere kuri ba nyir'utubari bazi ibisabwa barabyumvise barabibonye bakwiye kuba barafashe ariya mabwiriza ya RDB bazi ibisabwa kugira ngo akabari gafungure icya kabiri bazi ibisabwa kugira ngo nyine gakomeze gaserive abantu inzoga baza amasaha yo gukingira kurangiza ibikorwa gusoza ibikorwa byabo icyo kirumvikana abandi nabo bajya kunywa izo nzoga muri utu tubari bazi neza amabwiriza barayabonye ikindi bazi ni amasaha y'ingendo yemewe ibyo nta rujijo rurimo polisi rero icyo izakora ni uko izagenzura ibyo ngibyo
tuhari dushora kwa twafunguye tutabyemerewe abantu bashora kwa dushora twafunguye none tubyemerewe tukarenga no kumabwiriza y'uburyo bakira babo cyangwa nabo bwabo banyira tubitwara icya gatatu nuko bose babirengaho bazabihanirwa nibyemezo by'inama y'abaminisitiri bivuga neza ko abaturage bose bazarengura amabwiriza bazabihanirwa turagira ngo dusaba turarwanda yuko nta n'ikindi gikwiye kurengaho nta bihano bakeneye bakeneye yuko serivisi zifungurwa bakeneye gukora ibyabo nta bihano numva byabahatira kwikorera cyangwa gukora ibibafite akamaro yes kuri mu kwicana BigTown TV ngira ngo uyu munsi mwakurikiranye igikorwa cy'abantu barenze 32 bafatiwe Kabeza Kanombe Kicukiro iyo navuze gutyo umenye ko bafatiwe kuri district ya Kicukiro sector ya Kanombe akagari ka Kabeza bafashwe abantu 32 bane muri abo bari bafite ibibazo bitandukanye batashobora byabaye ngombwa ko bahita babarekura ariko abandi babagomanye hano bafashwe gute birimo kuvuga ko bari barimo guselebratinga birthday cyangwa isabukuru y'umuhanzi umuraperi uzwi hano mu Rwanda witwa Khalfan usibye ko Khalfan twaganiye nawe yakomeje kubihakana ko atari anniversary ariko abandi bose barimo kwemeza ko bafatiwe muri anniversary ya Khalfan aba bose bafatiwe mu nzu imwe y'umuntu tutabashije kumenya hano ariko nawe arahari hano mu bantu bafashwe bafatiwe muri iyo nzu abantu 32 muri abo bantu 32 bane nakubwiye ko barekuwe abangaba bose icyo bari bukorerwe na polisi ubungubu murabizi iyo wafatiwe muri aya makosa yo kutirinda covid hari fine y'amafaranga y'u Rwanda 25,000 kwa buri muntu ugatanga 5,000 byo kwipimisha covid maze ukarara kuri stade inyuma y'ahangaho baraza kurekura ariko ikiza nuko bose abangaba abantu 32 bafatiwe muri iyo nzu na numwe basanzemo urwaye covid bose ni bazima ariko usibye kuba bafashwe muri ayo makosa yo kurenga amabwiriza ya covid buri muntu fine ni 25,000 5,000 akabitanga kwipimisha covid nyiri nzu we bamuke 150,000 kongeraho 5,000 byo kwipimisha covid ndabongera mbibutse ko mugomba kwirinda covid mugomba kubahiriza amabwiriza gukurikira amabwiriza no kubahiriza kugira ngo utaza kwisanga uri mu bibazo nk'ibi ngibi this is BigTown TV kuri mwese murimo kwicana BigTown TV so stay there tutacyari kumwe icyo mugomba gukora no gukanda subscribe no gukomeza kwicana gahunda zacu za buri munsi I go by the name BigT until next time Ciao, ciao.